Ikaze kuri umuyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko aho yumvira icyanga cy'amagambo. Icyanga cy'amagambo turagishakira muri iyi mvugo igira iti byagiye mpiruna nyoni. Byavuzwe nande kugenda mpiruna nyoni bisobanuye iki? Mbere ariko yuko tureba imvano yabyo ndetse n'uwabivuze, reka twanzikire kuri iyi mvugo igira iti gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Ese waba uzi uwabivuze? Mbere yuko tubireba nabyo, reka ngusaba ukore subscribe, like, share na comment iki cyanga cy'amagambo kigere kuri benshi, ntihagire ucikwa rwose, ariko mwibande kuri share na like. Ikaze rero muri kumwe nanjye JDS Jean Daniel Sindayigaya. Gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Uyu mugani ni amagambo avugwa n'umuntu ugaragaza gucika intege mu rukundo iyo abonye uwo akunda atamwitayeho. Iyo rero atengushywe n'urukundo afashe icyemezo cyo kureka gukomeza gukunda, nibwo wumva agize ati koko gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Wakomotse ku mwami Yuhi Mazimpaka ari ku ijuru rya Kamonyi ahagana mu mwaka w'1707. Umwami Mazimpaka ni umwe mu bami b'u Rwanda baranzwe n'ibintu bidasanzwe, byaba ibyiza byaba n'ibibi. Yarangwaga n'ibintu bitanu ari byo: ubusizi, ubusinzi, ubusazi, uburanga n'ifuhe rikabije. Ibisazi bye rero ntabwo byahoragaho, ahubwo byageraga igihe bigakabura, kandi ngo byazaga iyo yabaga yanyweye urwagwa. Nyuma urwagwa rwaje kuba umuziro ku bami b'u Rwanda bitewe n'ibyo rwakoreye Mazimpaka. Ibyo bisazi byamaze impaka kandi nibyo byatumye yica abantu benshi, kuko cyaziraga ko babaho umwami nk'uko bigenda ku bandi basazi iyo badashaka ko bakora amahano. Ni muri ubwo buryo umuntu wazaga kumureba agakubitana n'uko amakaburo ye ibyo bisazi by'umwami yahagurutse yaramwirasiraga ubwe cyangwa akamutanga agapfa. Mubo yatsembye ku ikubitiro akimara kwima ingoma ni urubyaro rw'umuvandimwe we Nyagasheja. Barwaniye ingoma Nyagasheja atsinzwe ahungira i Gatsibo mu Ndorwa, maze ahera ko arimbura urubyaro rwe rwasigaye mu Rwanda. Nanone nyuma y'urupfu rw'abavandimwe be babiri bari bahuje ise aribo Ruyange na Rubibi bakunda kwita impanga za Mugunya, aba basore b'impanga bicishijwe na nyina wa Mazimpaka ari we Nyirayuhi Nyamarembo abagambaniye, bituma Mazimpaka arimbura abakono benshi n'ubwo nyina ntacyo atakoze asaba umuhungu we kunamura icumu. Nanone kandi Mazimpaka yishe urupfu rubi abagore be babiri b'abacyaba bakaba baravaga indi imwe aribo Kiranga na Kihundi. Bishwe bacaniriye urutare maze barubashiririzaho Mazimpaka ubwe ahibereye, maze bapfa nk'akamegeri. Nyuma ariko ibya Mazimpaka byaje guhumira ku mirari ubwo yicaga umuhungu we Musigwa amurashe umwambi ku manywa y'ihangu agira ngo ni umujura uje kwiba nijoro. Kuri abo yishe haje kwiyongeraho guhunga kw'igikomangoma Rujugira wari wararazwe ingoma, ndetse Mazimpaka anatanga nyina Kirongoro ngo yicwe, ariko abagombaga kumwica baramuhisha aho kumwica. By'umwihariko ariko ubwo yamenyaga ko ari we wiyiciye umuhungu we Musigwa yarababaye cyane, niko guhimba igisigo cy'intashyo y'abasigaye cyitwa Singikunda Ukundi. Icyo gisigo hari aho kigera kikagira kiti: Singikunda Ukundi, ibyo nkunda ntibinkundira, aho kunkunda birampunga, bikigira gukungika kure, gukundira ikitagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Maze rero abantu bendeye ku magambo y'icyo gisigo aho yavuze ngo gukunda ikitagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba, maze bayahindura umugani. Abantu b'ubu cyane cyane abasore batengushywa n'abakobwa bakunda baravuga ngo gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Na Rukesere Impala yarabiririmbye: gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba, kandi nawe si we sinamurenganya, amafaranga nayo yazanye byinshi. Uyu mugani rero ushaka kumvikanisha ko ishyamba kimeza ryabona imvura cyangwa ritanayibona ntacyo biritwaye, kuko ridashobora kuma nk'imyaka. Bikaba ari n'uko bimeze gukunda umuntu utagukunda. Urwo rukundo ruba ari impfabusa nk'iyo mvura igwa mu ishyamba. Gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba bisobanuye gukunda utagukunda ni uguta igihe. Reka noneho dusoreze kuri iyi mvugo igira iti byagiye mpiruna nyoni. Iyi mvugo yahindutse umugani ngo byagiye mpiruna nyoni ikoreshwa iyo umuntu ashaka kumvikanisha ko hashize igihe kirekire abonanye na mugenzi we, ariko bikaba byari byitezwe ko bari kongera kubonana bidatinze, maze bikazarangira baburanye burundu. Ubwo nibwo wabuze mugenzi we agira ati yagiye mpiruna nyoni. Wakomotse ku mwami Yuhi Mazimpaka ari ku ijuru rya Kamonyi ahagana mu mwaka w'1707. Umwami Yuhi Mazimpaka ni umwe mu bami b'u Rwanda baranzwe n'ibintu bidasanzwe, byaba ibyiza byaba n'ibibi. Yarangwaga n'ibintu
bitanu ari byo ubusizi ubusinzi ubusazi uburanga buhebuje n'ifuhe rikabije ibisazi bye rero ntabwo byahoragaho ahubwo byageraga igihe bigakabura kandi ngo byazaga iyo yabaga yanyweye urwagwa nyuma urwagwa rwaje kuba umuziro ku bami b'u Rwanda bitewe n'ibyo rwakoreye maze impaka iyo amakaburo abyo bisazi by'abakomeye amakaburo yamaze impaka yabaga yakabuye yabonaga iby'abandi batabona kandi bari kumwe reba nawe umunsi umwe ngo yarebye hejuru abona ubwato bugendera ku bicu ingashya zabwo zifite urusaku runini maze yumva agomba kuzimanira abari muri ubwo bwato nibwo atumije umuheto we afata umwambi awutungaho umuneke arasa mu kirere aravuga ati mpiru na nyoni arongera afata unda usiga ubuki yongera kohereza kuri bwa bwato ati kabindi na buki noneho ngo ubwato busubira iyo bwari buturutse iburasirazuba nibwo abwiye abari bamushagaye ati buriya ubwo bari yabashyitsi tubazimaniye bazagaruka ibyo harababihereyeho maze bemeza ko ibyo maze impaka yavuze yahanuraga kuzaza kw'indege n'abazungu mu Rwanda Padiri Alexis Kagame wavuze kuri icyo gitekerezo mu gitabo cyitwa Un abrégé de Tino Histoire du Rwanda we yemeza ko ibyo maze impaka yavuze ari amateshwa y'umusazi mbese umurwayi wo mu mutwe akavuga ko byatewe n'uko maze impaka yaramaze igihe yumva inkuru zituruka ku bantu bazanaga ibicuruzwa byabaga biturutse Zanzibari nk'amasaro ndetse n'imyenda byagurishwaga mu Rwanda muri icyo gihe namaze impaka ngo yarafite umwenda urabagirana yambaraga akaberwa uwo mwenda nawo ngo wahiriye mu nkongi yo ku rucunshu iyo rero urebye neza ubona ko ibyo maze impaka yabonaga ari byaturukaga ku bisazi kuko ari byo byanatumye yica abantu benshi ni muri ubwo buryo umuntu wazaga kumureba agakubitana n'uko amakaburo ye yahagurutse yamwiraseraga cyangwa akamutanga agapfa nk'ubwo yishe umuhungu we yakundaga cyane witwaga Musigwa ubwo yamurasaga umwambi ku mangwa y'ihangwa agira ngo ni umujura uje kwiba nijoro ikindi gihamya kw'ibyo yabonaga bitari hishurirwa ry'abahanuzi ahubwo byari bisazi nuko maze impaka yapfuye azize kwiteranya urutare n'ikizenga cy'amazi umunsi umwe ari hejuru y'inzu ye bitaga umuturirwa mbese taje yaritegereje abona urutare yibwira ko ari icyuzi bitewe n'uko abo babaga bari kumwe batamenyaga ibyo abona yagiye yerekeje aho urwo rutare ruri ahageze arasimbuka agira ngo yirohe mu mazi yoge maze arwituyeho avune ku kuguru nyuma aratanga bahise bamujyana mu gikombe kiri hafi aho cyitwa nkingo kugira ngo adapfira ku murwa mukuru urutare rwishe maze impaka nirwo rwiswe gatumwa maze rero amwe mu magambo y'abasazi adakurikije ikibonezamvugo cy'ikinyarwanda maze impaka yavuze nari yatwabonye ngo kabindi na buki kimwe na mpiru na nyoni bitewe n'uko ari amagambo yavuzwe mu buryo busekeje kandi avuzwe n'umwami abantu barayaharaye bitewe n'uko maze impaka yavuze azi ko abo bashyitsi bo mu kirere yari azimaniye ubuki n'imineke bizatuma bagaruka vuba ariko bikarangira bataje byatumye kuva icyo gihe iyo umuntu yerukana n'undi bikaba byari byitezwe ko bari kuzongera kubonana ariko ntibibe bamugereranya na ba bashyitsi bamaze impaka bo mu bwato bwo mu kirere batigeze bagaruka maze bakagira bati kanaka yagiye mpiru na nyoni cyangwa ngo ibye byabaye kabindi na buki kugenda mpiru na nyoni ni ukugenda ugahera byari byitezwe ko wari kugaruka vuba reka nongere mbasabe mukore subscribe like share na comment iki cyangwa cy'amagambo kigere kuri benshi naho butaha ciao ciao.